Ariko ino ntabwo umuji wamwungeho kabisa, ni kuba ari mushyashya muri iyi. Umujisi ni umujyi bamwita Biriva, twariganye kera, ariko nyine muri iyi minsi yari ari muri karitsiye tu. Ah, musaza, ariko man, uyu mujama njye naje mbona n'ubundi ni mushyashya. Njye hano se ko nafatishije? Njye maze imyaka 2 ariko sinkuzi, kandi ngo hano ngo Urabeshya, bazi uyu nguyu. Uyu ntabwo muzi se? Curuza. Man, aha hantu sinahavukiye, nimubizira. Wowe ni ukwikatiraga gusa. Uyu nguyu amaze ibyano kabisa. Umuntu yarenze. uba muri iyi karitsiye arabizi imyaka amaze ncuruza. Man, nitwa Biriva nyine nk'uko abikubwiye cyane, ni umuci wanjye Nanjye nubwo banze twaje kujya. Nta n'agafirigo ariko gahari. Shaka firigo se, bizagenda biza gake gake, ariko hasigayemo fanta nini gusa. Nta kibazo rwose. Ariko kera warazikandaga, wanezaga imbere, ariko sinzi ukuntu byagenze. Nakijijwe man, naje gukizwa pe. Dore nanjye nasanze ngo ari nzakagenda. Yanezaga imbere, none dore yagiye ku bintu by'imitobetobe. Sha, naje gukizwa nyine, ibintu birahinduka. Nta bimwe nyine do ngo ni za fanta fanta se. Njye mba Ahubwo mbona- nkugira inama wava kuri byeri da. Ariko umva iyo nama, uretse wumve. Byeri se sha, byeri ko rero abagabo bungurana ibitekerezo, wayivaho ugakora iki? Ibitekerezo nacu. Mva, ntabwo twahuza. Kabisa. Ase magari muraziranyira? Ceceka uyu mufuka. Uriya mugabo ibintu yankoreye. Oya, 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 oya. Ye bitaraho mba bigisekeje. Njye iyo uvuze magari mba numva uriya muniga agira injuga we. Ariko rero magari ntari bigiye nyine, n'ibyanjirwa byandi by'ikigali, ariko mbona ntari ubu. Aya ntajye mba mbona ari agatekamutwe kibereye aho. N'amafaranga yanyambuye uriya mugabo nawe biga. Njyewe buriya arabizi. Oya, gusa reka umbwire, magari dukoranye igihe, nkweretse nk'ubu ngubu amakaye y'ideni hano mfite, ukumva magari baya ni nka leta. Ni nka leta, ni kwa kundi nyine leta niyambura iratinda, ariko niyambura Umva. ntabwo aheza kabisa. Nawe azabikora ariko byatangiye ambwira buriya. Oya, na sisi dukoranye imyaka 2. Nanjye twari dukanye 3. Aya, oya, oya. Njye nagiye Uriya magari? kuvunaha, yari amejeje ikoti na n'ubu. Nano nangire mukupe. Njye umva, nanjye nakubise nanamwe. Ntangiye ushaka ukuntu umutwara ntawe wundi azakwambara uko yanjye nyambuye. Wapi, ntabwo nari mpari. Nta kibazo, woze kuhagera nimugoroba. Sha, umuntu ntabwo azanapfuza ukayisaza. Magari. Wiki aho nashika twumva muceceke. Njye nta nubwo naguma habaye ari. Ceceke man, magari yaje mutumye mu magari. Biri serious? Ndamubonye hanze man. Njye niba ari hano ndahita mpava. Ehe, mushaka kabisa ko ngiye kumva. Njye uriya ntabwo njya muza nawe. Kumva. Ah, yabaye gatatu. Magari. Uretse gusa uyu muntu aracyabaho. Salamu musaza. Umva se, ariko se Uretse ndaza. Mushinge si birukanye. Oya, basa nkaho bari kurangiza. Ariko mutindi n'inzara yo bari kuri fanta. Ewa, naraziritse kera kera kera. Umva sha. Ngwino. Kevis. Ngwino mugure akantu. Mushi hanyuma se. Cyane sawa mwana, bakunda, ariko se amafaranga yanjye ameze neza? Eh? Amafaranga yanjye ameze neza. Ajya muri bangahe ra? Amaze kuba 7200. 7200. 200, kandi iminsi imaze kuba myinshi. Uretse gatoya. Aya. Nimugoroba hari ahantu ufite umuvuna. Ariko uretse mbanze mbwire. Ikibazo cyawe. Uretse mbanze mbwire Pesi hasi. Turi kuganira nawe. Hari ikibazo. Gusa noneho kugira ngo uyikemure ni ukwishyura mbere, niko bimeze. Uretse ntacyo. Abese mbwira buriya wari ugiye. Kandi tujya kuganira akantu gatanze tu. Ni hanze. Ahubwo se kariya kantu twemera kagura. Cyane bya bindi byawe. Nese se uri munywa fanta simbizi. Ntabwo njyana kandi ariko nta n'ikibazo. Harya mushi. Ah, magari. Gahunda ariko urayizi mbere yuko ugira. Uyu nguyu uramumpera akantu uza. Gusa wowe nawe Ah, yawe, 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 ntukabwire. Mfasa aho. Here nabwira abona amafaranga. Oya. Asigaye Buriya kivuga. Oya, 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 oya. Usanga usigaye ugura none. Okay, noneho ngereka nzane wa muvandimwe ntesi. Genze twicare. Hano amadeni yabaye menshi na unyishyura mbere. Hari amafaranga yandi nkurimo usibye ariya nemera. Hari ayandi? Bakazanye natakwishyura Oya. ndababwira. Wishyure mbere. Oya, buretse nze mwere. Nge ndaje, buretse Oya, ndaje. kora agakeke Buretse kawe, ndaje, yawe. buretse. Igihe kabisa twese tukaruha bisa. Nakubonye winjiye kakanu. Yes, nkawe. Noneho nashakaga ko ungira mu rugo. Harya ya biswi ya shokora namuguriye ubushize iraharira. Mariya irahari. Ni Mariya ihari. Oya, Mariya ntabwo ihari. Yanjye shokora yaje. Ase ya shokora wayibonera ya 200. Okay. Kinja ubwirire Desire ati Magare arimo aragushaka ku muhanda, hanyuma uraza mpite nguhereza akantu kawe. Hari ikibazo? Ndakaguha ari ukugize gute? Ntubizi se? Ngaho nyaruka. Bimeze bite sha? Ko numva mpamagaraga cyane se habaye? Magare gushaka rero ari kuhariya ku muhanda ari ku Magare kunshaka? Cyane. Atu ndaje njye kumureba mwana. Gira vuba vuba. Vuba cyane nari bireka ngira ko nkora ndaje tujya kumureba. Sawa. No guhuza nawe cyakoze nabonye we muvugana. Aha yanyine namumenyereye nose ko ngiye yanyambuye twanyine nakuri nabigenza. Njyewe rero buri nta n'ibindi twaganiye man, ahubwo hari umuntu nabuze umukobwa bita Keria aracyabina. So mwibutse ute? Keria ndamuzi cyane. Akuzi Keria ibintu yajyaga nkorera. Mva mubwira ahubwo mungezeho. Ubu kanyuze umukumba pepepe sawa umva. Ako si ubwo nkubwire, reka nkubwire. Uriya mukobwa buriya twize gukunda nawe. Nyine navuye inaha kubera akazi ndagenda nsa nk'uwimwibagirwa. Ariko sinzi ukuntu ejo naje mu modoka mutekereza ndavuga ati birashoboka ko mufitanye amateka ariko. Amateka ahubwo ni igitabo wakira umva. Wowe kora akazi shakora akazi. Se kumugera ko bitoroshye. Umva n'akantu ndakagura ariko mujye mubona. Ako nyana namukugezaho tugenda mukugezaho kabisa. Usikere ushaka Keria Keria? Nta wundi kereka niwo mvuga atari uko. Sha tugenda ndamukugezaho. Habaye rero hari ibintu nari ndimo ntekereza ubundi uracyafite ka kazi kawe. Kazi se kazi ko nako. Kubera hariya rero dukora hari igihe hajya aboneka poste kandi sha wagenda nawe ugakora agafaranga. Kabutarangura mva nyine nkubwire ubundi we turacyari kumwe. Ahubwo we banza unkorere iyo diro n'akazi kawe. Ubwize impamvu tugende akazi karaha. Abo umva tuyo tumubona. Wowe mwingeze. Bro bimeze bite se? Fresh. Ni kweli? Umva se mani mufashe kabisa nk'abantu b'abasaza. Urabona izi quartier ntago nzimenyereye. Mwandagiye ahantu bacuruza ibintu by'imyaka, ibishyimbo, ibigori, inzira zimeze nabi hari abantu banjye nshaka kugurira ibyo bintu. Kereka urashaka amaboxas cyangwa urashaka? Oya ibishyimbo, ibigori bihuriye n'amaboxas. Shaka ku gasantre kazamuka. Genda babaze ntari. Wababona mugenda gutyo wagira ngo nandamugira. Wabaza ibintu umuntu aha mukamukatira gutyo mwana. Mutende mwabajaje. Mushi. Bonde we kuneza bari abakoboyi je hano hari amafaranga muri musibye ariya nabwo simisi ngaye kwe. None se ariya yo ntabwo mba narambuye mwana. Ariko ari gukora fu. Ntabwo ari ugutumba ngira ngo ubeseri. Karaje kanyiyemera ahubwo nembere. Bari tipe ntuza ura N1 isaso kameze. Nabarara mu mujyi ura N1 we ntumuzi. Buriya kumureba kuriya. Nta nana ajya bakabiri. Nose ura Biliva we bimeze bituma. Biliva rero uramujama. Ura mutipe twarakoranye buriya. Akirangiza school. Noneho ngiye buriya amahirwe nge nigira buranziranye n'ababosi benshi. Uriya mutipe ndamutangiza ikiyedi tuva mu kiyedi tujya koza imodoka ibyo tubivamo kugeza ubwo Biliva abonye umukanda. Ko nabonye se ameze nk'umuntu umeze neza. Ese nyine urumva amaze kubona umukanda mwene wabo nyine bahise mushakira akazi burara twatazajya bahembwa n'amafaranga menshi 60,000 byonyine. Oya biragaragara urebye kuko nawe n'abana twara ku ishuri. Kajire gakicara karabyimba. Ye uzabaze rero Magare ukuntu ngiye mpagaze buriya. Niyo mpamvu nahise mvuga ati fata bakongera indi. Oya urebye icy'ububwa. Oya gusa akurusha igiti kabisa yarakagufatanye. Oya shahikira natwe ariko bizaza. Muri no minsi ahantu mfite gahunda nzaturitsa uretse zanjye. Ahubwo se ndebera ka gasikoro wa mugenga wanjye ndabona yatinze. Ndebera ka gasikoro noneho ndanywa kanya. Noneho ariko Harimo udushyushye gusa ariko. Harimo udushyushye. Harimo udushyushye reka nurebe. Ndebera. None se hari ikintu nakubaza gatoya. Hakunde nanjye mfata. None se ukagishyura. Nanya zisigaye zinarura. Amenyereye mu kubito. Abonye za ngo bizizaje rega bye ntago ari izawe. None se ni Islam. Ndagira ngo rero ntizinaza urareba ari Babylon. Ndagira ngo ugiye uhita umumera aba agacyuye. Agakize. Ni agapeti. Hari ikindi? Nawe yinywera agapeti. Ati ziracyarimo. Uguramo ibisoda nk'abandi bose. Apeti zashize kabisa. Uguramo ibisoda nk'abandi bose. Sigaranyemo za Heineken kandi ntabwo zibasha. Okay. Ntabwo ari tape yiwe. Mugingo ukuntu asuzuguye sha twarahekanye igitiyo. Aya ariko yaguciyeho rega biba bikwiye. Kande uramurara aho ahagaze. Magari. Imeze bite se bana? Nuza Kagabo yaramwe ngurama Magari. Umva. Magari mugira cyaho urimo. Mushi bimeze bite? Ariko uratwitiranya. Uyu nguyu ni Ntezi ntago ari Magari. Nawe wawo baki. Magari none se reka muraba turi. Urumva? Ndagira ngo ngurire akantu kamwe. Hanyuma wowe uba ugiye mu rugo amahirwe aboneka gake. Aboneka gake. Mbese ako kantu ubwo karihesha. Mushihanura mwana. Usomye kuri aka ngaka. Ndagusubiza se? Oya ntacyo buso bagiye baramakange. Harya mushi buretse. Niye kunyatse. Kandi nkaka karimo oya twashize mu nsiga nyuma n'ikeni n'inama fancy sindajya kurangura. Abana kadogo shareba mu mwana reba nimbara ahubwo umva se no buretse bamwereke gatoya. Ndabuja ngo cyakira umupete mu cyaro uzi gukora kuko kadogo yarananiye kabisa. Njye n'utuntu twanjye. Cyakira umupete. Njye mama mfite kadogo yarananiye. Ahubwo buretse kamese mwereke. Ntiza batiri njye nta muriro mfite. Njye mpite nkwereka nimero z'abatipe mbafite benshi cyane. Izi phone mbafite sinizo bita smart watch. We smart ntabwo yakorana n'utwo. Oya ariko we gusa afite bya bindi mane bakoramo. We nirwangayikishije ubundi rero umupete atari nka haya ngo ni neza. Umuriro ntawo. Ayo ni neza. Uyu ni Ntezi. Njye banyita Ntezi ry'Imana. Ntezi ry'Imana. Umuriro nyine washiranye gusa. Oya Ntezi buretse gato. Urabona? Amaye nk'inywera. Buretse gatoya. Noneho kubera ko ubu hasigayemo fanta zonyine, niba ugiye mu rugo nta bijyanye. Rimwe ubundi gahita gashira. Reka nkamara reka nsobe. Soma. Ariko kano ihangane. Ihangane rwose. Nanjye ese ubona ngahe ihangane. Noneho bugiye mu rugo. Mbo mumbere Mariya he ashyire Kagabo. Mariya? Mumbere Mariya ashyire Kagabo. Mariya? Akamuntu. Fata nako kari hawe. Aya Mariya ku muntu w'umugabo sinagendera. We bugiye. Ariko se we bugiye. Uranzanira se n'umwana. Umva rero. Byenda nazi. Bugiye ariko Ntezi. Siko nakubwiye. Imamwe hari. Bugiye. Nawe sha. Nari. Mbere akora kumwereka umwana wa musore sinzi. Nazari niba ari Naziri papa nazi bye kabisa urazagohombye. Sasa rero nuko nyine nawe uri mu gihombo. Ngiye kubifatira umwanzuro vuba aha ngaha. Sibyo? Urabona reka nkurikire cya Ntezi. Hari ahantu mabuja wa mugore wa boss wawe nde wajya guma akazi. Yambwiye ko mabuja ari mu rugo. Noneho rero yereka ngeyo tugende tujye gukora nimugoroba n'aka kantu kawe urumva? Baza kwita kwishyura. Ndaza guhita nkishyura. Ubwo bibaye ngahe? Wowe andika no ese sowe mucuruzi. Wowe andika niwe mucuruzi genzi. Ubu ni 700 ko nta 5 harimo 700. Nubwo yaba miliyoni wacu dufite ibintu byinshi genda nagenda nkagurisha genda Magari niko mbaho nagurisha nkakwishyura. Genda utazabura byose. Sawa. Sawa. Mwaramutse uyu munsi akazi turakabonera. Mabuja. Amakuru yawe. Mabuja muraho. Muraho neza. Meze neza. Kubabuze se? Narakubuze. Rwose urabona tuba twaje tukanaraburiza n'akazi none ahubwo naje guhura na bosi. Tuvuye mu kazi urabizi bya bindi byacu nyine. Noneho bosi ahita atubwira ngo hano ngo hari akazi. Ubwo nyine nawe uragenda yahunze kubona ukuntu twarya nimugoroba. Se ntubona ko byakaze kweri? Ese mwavuganye? Mwavuganye? Uyu we yatubwiye twari mu muhanda twari kumwe. Twari kumwe niko yatubwiye. Ngo hano hari akazi. Gusa ubwo nibyo ra? Oya niko bimeze, we ntushaka kuvugana nawe kuri telefone. Wenda mubwire. Wenda karahari. Intege zanjye itaneze. Umuvanye se? Ayo ngo dusigaye. Ku magare nawe ufite udushya buri munsi buri munsi. Iyo dusigaye tubana. None se mabuja, tubwire se nyine icyo cyobo turebe ukuntu tubigenza tubi. Okay. Kiraha inyuma. Ndaje mbanze mu telefone. Mubaze neza. Ariko urabizi ko akazi kawe. Urakoze cyane n'ukuri. Imana iguhe umugisha. Wenda ndabona ukuntu mbaho nimugoroba. Umunsi turajya. Ndaje ndabareba. Ntacyo twicaye hano. Nta kibazo mwamubwiye aho inyuma gato. Umuvugishe twumve. Nta kibazo. Halo. Wagize sheri? Ba bantu bari kudukorera icyobo bahageze. Mwavuganye? Ariko nawe nta kibazo ubwo tugiye kuvugana. Oya ibyo muraza kubyivuganira ibyo ngiye nabyo nzi. Yes. Ndibuka ko urabona ubushize ko turimo dukora. Noneho aha iri buye. Iri ngiri. Ndumva ari ryo buye twashyizeho igihombo kiramanuka gutya. Nimba kiza. Magare we. Yes. Nimba kikomereza. Waje hano se nkakwereka. Tiyora aha ngaha. Ushobora kuba ari aha ngaha. Narahibagiweho gato. Kuko ntabwo ari njye wabikoresheje. Ni umugabo wabikoresheje. None arambwiye. Mukeka naza. Ngo gahunda n'ejo. Ariko ahibereye. Ahibereye? Yego. Ubwo nyine muramwihanganye. Ubwo uyu munsi birapfuye. Mama yinitege nivuganiye nawe. Oya, twivuganiye. Mbabara none sungu uzuka ari we ari hano twe twizeye amahoro turabaho ngaho nyine ngaho basi magomba ngenge nawe buri munsi mama yagaho nukuri ubuse turabaho ute ko mabuja nawe amafaranga yarabuze magare noneho nereka nkwereke sibyo korewe nakaga koma ntiwakamba agakoma noneho reka nkwereke kwera ko kano kazi n'ubundi nzagakora. Reba ukuntu waba ungurishemo nk'ibihumbi nka 2 none ejo uzadukate ku mushahara. Uye niko bimeze. Ibyiza nuko boss yaba hari mukivuganira kuko njye singi gutanga akazi. Kugira umutima we yangurize. Yakugurize. Uzanyishyura iki se? Ejo genda ndabizi ko nzaza hano nkakora. Aya mugare nukazaza uhora umbeshya buri munsi buri munsi. Noneho mabuja. Reka nze nkubwire akantu gato. Urabyemera? Mbwira nta kibazo. Urabyemera? Ndabyemera. Ubu ntureba twabura mu gitondo nta kintu twariye kandi na nimugoroba ntacyo turi burye bivuze ngo n'ejo ntituzarye noneho twe tugiye kurara hano utugaburire ejo mu gitondo tubyuke dukora. Murara hano se hari inzu ihari nta kigo cyanyu mwabona ntago na kare kereka nuhamagara boss bari nezi ubwo nyine niko taka boss wanjye mama inite noneho none se we nta telefone ufite? Mabuja watugiriye impuhwe kweli. None se ubu nta n'umuriro. Njyewe nta burenganzira afite hano. Igihe boss ambwiye uko mwebwe mubyemere mwihangane. None se mwari muzi kakazi muhita mukabona. None se mabuja nezi bugiye gato tuze tuvugane ubwo araza kubwira. Ariko ubwo nizere ko ari sawa. Habaje gukora. Nari nikumburiye none urasa.